Ntabwo ugenda ngo wiyahure kubera ko watsinzwe. Mu mikino yose ntawe udatsindwa, ngira ngo murabibona. N'abazwi ku isi b'ibihangange muri za siporo zitandukanye, haba igihe ibintu byabagendekeye nabi nkabo nk'abantu, ariko noneho ni team. Ikindi, umuco. Burya umuco mujye muha agaciro, umuco ufite agaciro. Umuco mvuga ni iki? Hari n'abantu baba bazi umupira, cyangwa hari na organization ihari, cyangwa abayobora nabo barahari, ariko umuco bafite, nahoraga mbivuga, najyaga mbivuga ku mugaragaro, ugasanga abakinnyi b'umupira, aho kugira ngo bakine rwose bashyireho umwete n'umutima ubishaka n'iki, bagatangira gutekereza utuntu bashyira mu izamu.